Amadeni aranyishe, nashatse ikirumbo cy'ikigore kinanya abana, ubu se ndabaha iki, Imana yanjye? Amadeni narandagaje kwa Kasiyani ni amadeni mbarimo bitatu, kwa Nyirabukivange harimo bibiri, n'ahandi n'ahandi. Baba we! Si umwana uvuye kuvoma, noneho uyu munsi ndamuha. Abagabo twara ariya ngo nta mugabo uruha, iyo arushye aruha nabi. Ewe, kiriya kirumbo natumye inkwi, ubu ngubu igihe cyagende nararumbishije nyina, ndumbisha n'umwana. Kabucura kanjye, uvuye kuvoma chérie? Sha, urarya iki se shako ibintu biba byatuze ikamba? Ngwino mbwira. No, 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 no. Uvuye kuvoma? Ubwo ntabwo uvomye byabize? Uvomye amazi yo kwiriba? Pa turarya. Turarya. Ma inka ruzandekwe turashize. Ah, mbona ko mbona nimurangara muri burya amazi. Yampaye, uramenye ako Kuko kantu najyaga ni kabi. kundakunda imitwe bigakunda, uyu munsi biragenda gute? Eh? Yuko yarabataye, ariko mwihorere, aragatakara mu itongo, mwihorere. Yampaye, uramenye ako kantu ni Nzabarera kabi. Sha, nzemera nyine, nzabapfira nyine amadeni nyine, bazajya aho nyuze bankubita imihini, ariko byihorere, nzabapfira sha, muzakura no hahandi. Ariko se kiri gikuru cyawe cyabungereye he? Kiriya cyana ntabwo kiba kibona ko turi mu bibazo? Umugore yaradutaye, nyoko yarabataye, ntabwo kibona ko ibintu biba byatuzika? Eh, cyagiye he? Cyagiye gutora inkwi. Cyagiye gutora inkwi? Mm. N'igihe cyagende cya cyana kiranze, kirananiye, kimbereye nka nyina. Eh? Mwana we! Ubu se ejo ndi harya so mugiye gusezererwa? Mm. Ubu uzaba uwa kangahe? Ubu se ubu uzaba uwa hafi, kandi uba wishwe n'inzara koko? Uzaba uwa hafi? Mm. Urabyizeye Igo? Mm. Baba, ubu se ubu ko mbona urya rimwe ku munsi, nabwo byana ngombwa ukabibura, ubu kandi umuntu umenya ubwenge ko ari uba wariye. Reba nk'aba ari abana b'abakire, barabyukira ku bikoma, bakabyukira ku migati, ku munsi bararyagagura wagira ngo ni inkoko. Ma inka ruzandekwe Aho turashize. bageze batoragura, bariya nibo bamenya ubwenge, bakabaha n'indi irimo intungamubiri. Nkawe se koko wirirwa wahangaje, wayakanuye, ubu urumva uzaba uwa mbere ko uzaba uwa nyuma pe? Kereka Imana yonyine niyo izareba urwo pfuye ikangirira impuhwe rwose, abana banjye bakabaho neza. Ariko uzaba uwa mbere. Yego. Papa, dore cya kirara kiraje ngikiri. Oh, no, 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 no. Igihe wahuye no kubyara, ababyaye bariyo barigenda najyana aranera. Yampaye, uramenye ako kantu ni kabi. Niko wa kirumbo wakarame, kutajya kunyitaba karamera nuko uzi ko uri mu makosa. Ubundi ko naguhamagaraga sha, n'igihe wahuye no gushaka ukitaba ngo ni ibiki, ngo ye bayo hano. Nagutumye sangana. Nagiye mu kanya. Wagiye mu kanya? Nta n'isoni? Reka, ubu se ibishyimbo nikopesheje ejo bundi, amadeni akaba yenda kunkoraho, ukaba nkaba nabigusigiye ngo ubicanire, nkaba nasanze byabaye umukara n'isafuriya yabaye umukara, iriya safuriya uzayigura wacyo nazi? Bo. Eh? Bo. Ko kimeze, ariko nzire gushaka nabi nyokananire. Ese ntabwo mubona ko ari jyewe jyenyine ubareze? Ko nagirwaga wenda na nyoka, hari wenda nkashyiramo nawe agashyiramo akanyunganira, none nijyewe bipevera. Amadeni agiye kunkura muri iki gihugu, agiye kusaza, ariko kirwa gitora imisozi kibunga. Nta kintu ukora, nta kintu nkubwira ngo wumve, warananiye, ntujya wumva. Iki cyamana wagiye umenya ubwenge ko ari wowe mwana mukuru ufite, ukamenya ko twibana nyoko yadutaye, ugaca ubwenge, nagusigira inkono ukamenya kuyiteka neza, sibyo? Ukamenya umurimo ukawibwiriza, ukavuga ati: "Jyewe uyu munsi ngiye kuvoma, ngiye gutora inkwi, noza ibyombo," ukubure n'abahungu barakubura, umenye ko nyoko ntawe uhari. Gira vuba, ndabona bwije, genda unzanire akafuka njye kuguma nisukira amadeni n'ubundi nyine. Ihute, kirumva se? Ego sha, niba nawe ndabona uba urimo uriga, naho uhuriye na kiriya cyo nazi mereza ejo ndi nibaza kuwushumika nzarubatamo. Kanjye kubizana mujye murya, mumenya ko hari igihe muzabyumva. Mugi, uno papa amadeni bagiye kumufunga pe. Sha, papa yamunadukunda cyangwa mama cyamuhohoye cyaragiye. Cyaratumutse n'ubundi. Urabona atari papa usigaye utuye. Nuko papa ye bagiye kumufunga. Yampaye inka ruhuzandekwe turashize. Ngo tuzarira. Nuko sha bagiye kumufunga. Tuzarya iki? Nuko sha tudafite uwundi aduhahira. Sha, inzara izatwica. N'ubundi izajya itwica. Nava kwikopesha se si ukubera mwebwe? Genda ujya guteka, gira vuba. Umva se, garuka, garuka. Umva rero, reka mbabwire mwa bana, haguruka ikibondo, dore rero ukuntu ibintu bimeze, sibyo? Hano harimo umuceri, izi ni imboga n'utudagara n'akunyu nyine ndapfundapfunze ngo ndebe ko hari icyo twararira. Rega nubwo ubambereye ikirumba, rega narakwibyariye, nabigenza gute? Ntabwo nyoko yaguta nanjye ngo nkute, uri kumva? Noneho ugiye kugenda biteke, umenye ubwenge, wisubireho, sibyo? Rero nyine nikopesheje hariya ruguru, hari umuntu ungurije udufaranga. Kandi ikindi, nimubona hari umuntu uje kundeba, uri kumva, nimubona hari umuntu uje kundeba, yaba umwe cyangwa babiri cyangwa batanu, muzagira ngo stop, uri kumva? Ubundi mubabwira ati papa nawe uhari, uri kumva? Nibaguma bababaza, mubabwira ati yagiye, yazindutse, ati kare nimba nanahari muzandya karamite nitsimba mu nzu, uri kumva? Genda ushyireho inkono, gira genda. None se ufite ikihe kibazo? Ntacyo, nta kibazo, ariko urashonje. Naribi, reka teke vuba urye, sibyo? Reka teke. Iki cyana nyibwiwe, ntabwo nkubwiye ngo uteke. Ariko nafatishije nashyizeho n'umuceri urimo kuwushogora. Umunota umuhise ushyiraho umuceri wa cyane kasha, uranze urananiye, uranze urananiye. Yabyutse mu gitondo cya turutumu situza Ndi kugenda nishyuza abantu bafite amadeni ishyiramo hano. Yampaye inka ruhuzandekwe turashize. Yagiye uza kugaruka inyuma y'amasaha nk'ayo. Cyangwa nk'atatu. Reka nigendere. Yamubwiye ko hari umuntu yaje nyine kumureba. Bimeze bite? Ukonye sari. Ahise tuzi aho yagiye pe. Hano umwana mwambwiye ngo tugaruke nyuma y'amasaha abiri. Shaka kuva cyagihe nabikubwiye ntago ntaza pe. Ese ubwo murabona azatwishyura gute? Ntaza ndaza kuza kuba babwiye naza kuza bishyura. Siko hasigaye tuzaza tukabatwara, akazaza kubatora atuzanira amafaranga yacu. Sha, muzatubabarire, muzajyane papa. Tuzamujyana. No, no, no. Naza kuza umubwire ko twaje kumureba tukamubura. Ndabona ari. Murakoze. Urimo urajya he na yacu sha? Tujye kugira. Imana ibirimo.